Arambwiye ngo nta kintu namuvugira ngo nawe ari umugabo, ngo araza kwivugira rimwe, ongera rimwe. Amahoro adashira. Uretse gato, uretse gato, uretse gato. Wowe ntagukunze, wowe ugenda ujye ushaka ahantu ujya, ahantu ufata akantu ariko wishyurire. Noneho Ngo byagize gute? Ibiki? Bitaramenyekana bizamenyekana. Ni iki nyine? Uramenye, ntukabure, ntukabure umutahira. Ntukabure umunyamisango usaba cyangwa agasaba umugeni. Ni The Kiss. Kandi mbere na mbere nsabe nyiri inkoni ya Rusugi na Rusanga rwose, nawe yagana ibyimbo. Nabonye ahangaha tugize umugisha, igitaramo tugiye gukenyemurira ahangaha kiraza kuzira amajorwa kubera impamvu zigiye zitandukanye. Rero umuryango wacu urikwije, umuryango wikwije abanyabigagara batumenyera ibindi n'ibicuba kugira ngo tutaza guhinwa umurumango, ariko kandi aha gusebanya. Aha rero nababwiye ngo nshuti y'imvura, aha tugiye kwakira Ngenzi na Ngendo turi rw'Imana, tugiye kwakira umwami n'umwamikazi. Ndabona rwose basa neza. Njye wagize amahirwe rero yo kubatera imboni, nabonye no rw'Imana barasa neza. Nabonye Theoneste ndamuyoberwa, ariko kandi kubera yuko muzi ingendo nkamenya n'ingaruko, nakomeze kumwitegereza nsanga uyu munsi rwose hari ukuntu byagenze. Nkomeze nsabe rero ha akomeze tuwibukiranye. Ndagira ngo nsabe Kanyange, hari ubuki bwiza bwateguwe, apana bw'imiyugiri, ubuki bw'inzuki zahobye iburasirazuba, ariko kandi mu mujyi wa Kigali. Birumvikana ko ari urunyamahanga rwivanze n'urunyarwanda kugira ngo bize kurushaho kuryoha, ariko kandi baze kuza kunkundira. Nagira ngo nsabe abakobwa babandi, ba bakobwa beza b'imishana bahoranye na Theoneste, nibo bari hafi bamujye ahambavu, ariko kandi nsabe n'abo basore basoretse neza, ariko kandi barakisiga bakisanga abo Theoneste abakubise inshuro, aberetse yuko atandukanye nabo, aberetse yuko abaruta. Arababwira ati musigare no kuri kw'Imana, mukomeze mwisige, mwisange, mwisangize, mwisigire, mwisasire, mwisegure, ibyo njye ntandukanye nabyo. Aha nagira ngo umva umuhungu wanjye, ndagusaba no kuri kw'Imana, nshakira injyana nziza iza kuza gufasha abagiye kunyura ahangaha kugenda bazunguza ibizigira. Nsabe abo basore beza cyane n'izo nkumi niyo bari hafi rero, nagira ngo baze baraza kudufasha n'ubundi. Babaye batari hafi, Theoneste ushaka umuntu batumaho banyarutse, kuko ntabwo nakwemerera yuko unyura kuri iyi nzira batabanje ngo bayitegure. Bagomba kubanza bakayitegura, niko bigenda. Aha ngaho numva di ngayigaragaze, igaragaze nanjye mbe mbyinira bari aha ngaha. Ndabona rwose nta mpamvu yo kugira ngo baze kwicwa n'irungu kandi ndi mu gitaramo, kandi igitaramo ndimo kizira irungu. Aha ni ukuri kw'Imana. Aha noneho rero abo bakobwa n'abo basore sinzi impamvu batari aha ngaha, ariko Theoneste ubaca amande niba barayameze. Nusanga batarayameze utegereze igihe bazabiranza bagucumbira, tuzayabaca n'ubundi. Aha mu gihe tubategereje rero, ntabwo Theoneste wakwinjira nk'aho uri kinege kandi ufite abantu benshi bakugaragiye kuri uyu munsi. Sinzi rero niba uwo twatumye yadufasha akanyaruta, ariko kandi Theoneste igira imbere gatoya mu gihe tubategereje kubw'ikintu tugiye gukora. Igira imbere, igira imbere, igira imbere. Noneho Kanyange urigira inyuma, igira Kanyange isa n'uwigira hirya gatoya, nawe wigira hirya gatoya, se n'uwegera aho ngaho. Aha Theoneste rero, umugoroba mwiza nk'uyu nguyu, ku munsi mwiza, mu kwezi kwiza, mu mwaka mwiza, urabona yuko ntabwo bisanzwe. Aha ngaha hari ingeri zose, hari ba basaza nyaminaga bakomeza gutera amahoro meza kugira ngo igitaramo kibe nta makemwa, ariko kandi hari abagabo b'ibikwerere n'amakombe, amasonga, barahangana bo kugira ngo baze. Theoneste tambuka, igira imbere, komeza wigira imbere, mukomeze mutambuke, ndababwira aho muza gushingira urundi mu gihe abo nabo bari gukomeza kuza batugana rero. Aha rero noneho Theoneste igira imbere, igira imbere. Ahangaha hari amarembo ntabwo yuguruye, nubwo baza ntaho banyura kuko nta nzira bapfa kubona mu gihe utabemereye. Nagira ngo bakunye, bakwegere, mwegere, umuhereze umwugariro uhagarariye indi kugira ngo aze kuza uze kumufasha kugurura indi yose isigaye. Aha aho rero Theoneste. Marine, mufashe urwo rurabo, mufashe noneho. Aha, mwigire imbere, mwigire imbere. Theoneste rero, urabona ufite amaboko abiri, nawe akagira amaboko abiri. Mugiye kubifatikanya, urafata hepfo, nawe afate ruguru, amaboko abiri asigaye muyafatikanye, mufatikanye umwugariro. Noneho mutwugururire rero. Noneho ubundi, oya, umwe arafata aha, undi afate hepfo gutyo, nawe ufate hepfo. Noneho birakomeye, ariko nyine ntabwo ibintu byose muzasanga byoroshye, ntabwo byijyanamo, bro. Hano kuri pema hari ukuntu bigenda nyine bikagoranamo nyine ukuntu. None se wagira ngo byoroshye wazabyibuka? Ndabara gatatu rero: rimwe, kabiri, gatatu. Ah! Amashyi n'impundu, ni ukwimara. Nimushimire Theoneste, yabikoze neza cyane. Noneho Theoneste, ndagira ngo musa n'abegerana, marraine ajye inyuma y'umukobwa we, parrain nawe yegere umuhungu we. Noneho ubundi hasigaye abo basore, ndashaka ko kubanza kubabyinisha. Uzi ko bari banadusize twenyine, basigaye biriya badutereranye. Amande tugiye kubaca ni ukubyinira ahangaha, bakabyinira twe aha, iyi mbaga ikanezererwa. Uti noneho uze kuza kuzamura, urege imirya neza, wirege neza. Ubundi hasigaye babanze bave mu nyuma zanyu. Aha nimwegerane, marraine inyuma y'umukobwa wawe, parrain nawe inyuma y'umuhungu wawe. Baraca mu mpande, abakobwa ruguru, abahungu hepfo. Nimwegere abana banyu, mubegere. Marraine, igira imbere, igira imbere. Haha, ariko se uragira ngo mbigenze gute kandi ndi umurinzi ahangaha? Noneho abakobwa bace ruguru, abasore bace hepfo. Ariko nandi ndumva igenda gakeya kandi ibyo aha. Hey, muri hehe? Muri hehe? Mutambuke mwa bakobwa, ndashaka yuko muze. Hey! Ikuje kurushinga. Ah, muri hehe? Twagiye. Hey! Amahoro adashira bazabyare bazahe bayobowe n'umwuka wawe. Ugera agatepfo sha, ugera agatepfo sha, ugera agatepfo, byihutemo sha. Aba bombi amahoro adashira. Muhindukire murebe hariya, none abakora semi-circle. Bazaheke. Igire hirya gatoya, hirya gatoya gutya. Twagiye. Noneho ndashaka ko ahangaha habonekamo inzira gutya, kuko tugiye kunyuramo twese. Muri hehe? Abavandimwe bacu bifuje kurushinga. Twagiye. Theoneste rero, aba bakobwa barakomeza batanga gutya, uriya mwuzukuru wa Sebatutsi nawe akomeza gutya. Noneho tugiye gutambuka ahangaha gakeya twitonze, umeze nk'ugenda mu mutwe. Aha rero nakubwiye ngo hano hari ubuki bwiza cyane, ubuki butari ubw'imiyugira, ubuki bw'inzuki. Niyo mpamvu rero ahangaha kuri ibi bikingi by'amarembo, ubundi ibisanzwe ni uko umuntu abanza akinjira mu rugo akamenya n'ikirurimo, ariko uyu munsi kubera ko ari umunsi udasanzwe, twe twabiteguye kugira ngo uze kuza ahangaha, ubanze winjire, wumve neza ko uyu munsi udasanzwe uyu munsi. Ariko Theoneste, nashimye ukuntu useka, ni ukurya kujya umwenyura abona kure kw'Imana. Uzi ko ugiye muri banki ukakakereka ibaye iguha ngwate kubera ukuntu useka, no kure kw'Imana. Aha rero ubuki bwiza cyane. Umugisha abira amahoro adashira bazabyare bazaheke. Aha Theoneste, ahangaha bino biritonderwa, ntabwo ari bya bindi rero, uru ntabwo ari urwagwa, no kure kw'Imana. Hey! Bayobowe n'umwuka wawe. Ubwawe. Aha ndabona rero bikomeza kugenda bigenda neza. Ahangaha hari uduherero twiza cyane bagiye kwifashisha kugira ngo Theoneste yereke umugore we yuko agiye mu rugo rwishimye, urugo ruzamumenyera byose, urugo atazaburiramo na kimwe, urugo rw'abatunzi, urugo rwikwije bya bindi byose bizatuma akomeza kugira amatama, agakomeza gutemba itoto, akamurinda ingumi, akamurinda jiba, akamuhatanizo. Aha noneho nagira ngo mbasabe mwigire imbere, mwigire imbere, mwigire imbere, mwigire imbere, mwigire imbere, mwigire imbere gatoya, mwigire imbere gatoya. Noneho aha mugiye kuzamura, mushyire hejuru, mwereke abari aha ngaha hose, mubereke yuko mubishimiye, mubereke yuko mubakunda, mubereke yuko uyu munsi udasanzwe, mubereke yuko mwawuteguye n'Imana ikabafasha kugira ngo tuze gufatanya ku gitaramo cyacu. Aha mwigire, muzamure hejuru utwo duhere hejuru ayo mashyi n'impundu no kuzima amashyi menshi cyane aha ku buzima bwacu. Abavandimwe bacu. Itasha, ita gatoya, ita gatoya, ita gatoya. Akira igihango erega Ruhanga, sengwa, singizwa, hundwa impundu. Amena. Njye manitse ijambo ngo riguhe ijambo kuko uri ijambo. Amena. Maze nidusabe bikeya uduhe byinshi kubera kuri Rugira. Amena. Mushumba mwiza utashavuze ushoreye ngo wa mushukanyi atashobereza akashikariza gashoherwa. Mushumba ushaga ubwa bushishoje, waduhaye twabahe, waduhaye twaba bande, ko twaba imbehe, ibyo waduhaye tukabihomba. Tugutuye umugoroba ngo uzugenge, turakwihaye kugira ngo ubu bukwe koko ukomeze kubugenga. Tweretse uyu muryango kugira ngo uwuhe ireme koko uzakomere ku cyuma cy'umutarimba. Turakwinginze rero, ngwino tubane natwe muri ubu bukwe, ngwino dufashe, maze nitugera ku musozi turashima izina ryawe. Tukweretse ibijyana birafungurirwa aha ngaha byose, ubihumanure. Tukweretse igitaramo cyacu kugira ngo n'umushinga wacu utaza kuva mu bishirira. Turagukunda cyane, abahanga bo baguha amashyi kuko tugukunda Mana, mu izina rya Yesu, amen. Amen. Bakundaze mpaka birenze imipaka, mpaka, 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 mpaka. Aha mufate neza, umwegeze umusegura ijosi. Shaho ufite umusegura ariko rwose, maze nawe wikandika no kuri, ariko nawe urasa neza, ariko umuntu wakurimbishije azi kurimba no kuri. None we mwiyegereze nyine, wumve ibituza byiza bintu twakote matoza Rwanda ko mwana toto mano kuri kuma umwegeze neza. Noneho biwe mahwi bihwanire muno kuri kuma. Ariko mane ati akagati mwe bukara magame. Noneho ati: "Mugore mwiza, nzakurinda, nzakuba hafi." Ngaho nyine mutsirikira inyota, ntabwo igipfa ugatsindwa. Ntuzamwicira inyota, uyishe nawe yahita apfa. Nukuri kw'Imana. Mwongere, ntabwo aranyurwa, nyuma aramwenyura iyo anyuzwe. Nukuri kw'Imana. Umugisha. Ongera rimwe, ongera rimwe. Amahoro adashira. Uretse gato, uretse gato, uretse gato. Wowe ntagukunze, wowe ugenda ujye ushaka ahantu, ujya ahantu ufata akantu ariko wishyurire. Noneho Byari kera, ntukwiye kubura umusangiza w'ijambo, kandi The Kiss ahari. Kugira ngo usabe mushiki wanjye ya sibo nziza ishinzwe kumurimbisha, ikubitire amatondo kugira ngo aze kuza muri iki gitaramo kandi aze kuza yumva yishimye kandi yisiwe. Ariko muraza kwihangana, kandi mushiki wanjye ntabwo ari umuyaga, ari amaguru asa kuba yabasembura n'umuyaga, ahubwo agira uburyo agenda, agendaga amatereka mfizi, akareba uko mbyeyi.